Muraho neza, twongeye kubasuhuza cyane. Mbere yuko dutangira, ndagira ngo nongere mbibutse ko mwakanda aho hantu handitse subscribe, hari akazogera mugakandaho, hanyuma mugakanda na like, hanyuma mukanasharinga. Bacira umugani mbabambuza umugani n'uzaturuka ikantarange azasanga ari ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzivure. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Umugani wa Nyakwisaba. Habayeho umugabo akitwa Nyakwisaba, abyara umwana w'umukobwa amwita Miseke. Abapfumu bari baramuraguriye baramubwira ati umukobwa wawe ntakajye hanze, kuko naramuka agiye hanze azaharibwa n'inyamaswa cyangwa azarongorwe n'inkuba. Bibaho. Nuko abandi bakobwa bakajya bamugenderera bakabwira Miseke bati umukobwa Miseke ngwino tujyane guca icyarire. Undi akanga. Bakamwinginga ngo naze bajyane kwahira, bati mbese ko waheze mu nzu uzamirute. Umukobwa akabasubiza ati iwacu barambujije, atariko nimusubira kwahira muzansheho, nzasiba kunyuraho aho ababyeyi bambona, hanyuma tujyane. Abakobwa baraza baramujyana bajya kwahira. Bageze aho bahiraga ishinge, imvura iragwa, bajya kugama mu rutare. Imvura ihise abakobwa bati dutahe. Inkuba iraza ihagarara ku muryango w'urutare, ibuza abakobwa gusohoka. Umukobwa umwe ava mu bandi ati nkuba mbise mpiti, sinjye Miseke ya Nyakwisaba, iseka amasara agaseseka, yaseka indiba zigasuka, yaseka ibirezi bigaseseka. Inkuba iti seka ndore. Umukobwa araseka. Inkuba iti washigenda ntago ari we koko. Abandi bakobwa nabo babwira inkuba batyo. Miseke arashyira araza ati nkuba mbise mpiti, sinjye Miseke ya Nyakwisaba, iseka amasara agaseseka, yaseka indiga zikisuka, yaseka ibirezi bigaseseka, mbise mpiti. Inkuba iti cyo seka ndore muko. Umukobwa araseka, akimara guseka amasara araseseka, indiga zirisuka, asetse ibirezi biraseseka. Inkuba iti nta wundi ni wowe Miseke ya Nyakwisaba. Inkuba iramujyana iramurongora barabyarana. Imfura yayo imaze gucuka, Miseke ati ndashaka kujya kuramutsa iwacu, ndabakumbuye cyane. Inkuba aranga ati kereka tumaze byibura kubyara abana 5 nibwo nzakureka ukajya iwanyu. Miseke abyara umwana wa 2 ati ndashaka kujya iwacu. Inkuba aramuhakanira. Miseke abyara umwana wa 3 n'uwa 4. Inkuba ati keretse umaze kubyara imbyara 5 nabwo kandi ugasiga umwana amaze kugenda ukabona ukajya iwanyu. Miseke amaze kubyara umwana wa 5, umwana amaze kugenda abwira Inkuba ati ngiye kuramutsa iwacu. Data Nyakwisaba arankumbuye, kandi data yarambyaye ashaka kumbona nanjye nkamubona. Nuko Inkuba ashaka inzoga nyinshi amushakira abamuherekeza. Bagiye guhaguruka Inkuba abwira Miseke ati nugera mu mayira 2 ntukanyure mu nzira y'ibumoso, uzaca mu nzira y'igisibe itagendwa n'abantu cyane. Nuko Miseke aragenda, ariko Miseke ngo ahagere yanga guca muri ya nzira y'igisibe, ahubwo yicira mu yindi nzira ya 2 umugabo atari yamubwiye. Ngo bagere mu nzira bagenda baza guhura n'ingunzu. Ingunzu irabwira iti mwamfunguriye mukampongerera mukabona kugenda. Barayirukana, bumva bari abantu benshi cyane. Ingunzu irabwira iti nimugende, ariko murahura n'umugabo utari nge. Bigiye imbere bahura na Bakame. Bakame iti nimumpongere mbareke mugende. Barayirukana. Bakame iti cyo nimugende, ariko imbere murahura n'umugabo utari nge. Bigaho baratambutse ngo bagere imbere bahura n'uruziramire. Rwa ruziramire rurizinga rubakubira hagati bose hatavuyemo n'umwe. Nuko ruti nimumpongere mbareke mugende. Baruha inzoga zose bari bikoreye, rurazimwa. Rumaze kuzinywa ruragira ruti ntaho ngejeje. Baruha inka bari bafite zose, rurazirya ruti ntaho ngejeje. Barakomeza baruhinga n'imishishi yazo, uruziramire ruti ntaho ndageza rwose. Miseke ruha abagaragu be nabo rurabarya, maze bamaze kubarya nabo rutireka reka nta hantu ndageza. Miseke ruha imyambaro yari yiteye rwanga kunyurwa. Miseke ajya hirengeye ahamagara umwana we wari wanyuze indi nzira. Nuko aramubwira ati mwana wanjye uzakomeza ugende, nugeraho abahungu bashoye inka uzabaramutse bazaba ari banyokorome. Nugera ku irembo uzahasanga umusaza, uzamunamutse azaba ari sogokuru. Nugera mu muryango uzahasanga umukecuru arimo abarira ikirondo, azaba ari nyogokuru, uzamunamutse. Nugera mu kirambi uzahasanga abakobwa bategura, nabo uzabaramutse bazaba ari banyoko wanyu. Umugore arangije kuvuga atyo yiterera mu rwasaya rw'uruziramire barura mu mizi. Umwana aragenda, ageze ku iriba asanga abasore 2 buhiraga inka. Ngo ajye kubaramutsa amutera urwondo.
arakomeza arigendera. Ageze ku irembo asanga umusaza uhagaze, nuko umwana ngo agiye kumuramutsa, umusaza amukubita ikibando yari afite. Umwana arakomeza aragenda. Bagere mu muryango asanga umukecuru, agiye kumuramutsa amusoko uruhindu yari afite. Umwana akomeza kugenda. Bagere mu kirambi asanga abakobwa bategura. Agiye kubaramutsa amukubita ishinge babuheshaga nyine barimo no gutegura. Umwana yicara aho yumiwe, inyota imaze kumurembya abasaba amazi. Bamuha amacunda ku bana bakiri bato ni amata baba bavuyanyemo amavuta. Nk'uko mubizi amata burya aba arimo amavuta. Iyo amaze kuyakuramo amavuta rero bayatandukanyije, ayo mata asigaye niyo bita amacunda. Abandi bana rero bacyuye bo babihera amata y'ikivuguto, noneho abandi baje atavuyemo ya mavuta. Bukeye umwana yahurira inyana hamwe n'abandi bana, arababwira ati mbese mwandika nkababyinira, ariko nanjye mukaza ko makuru ya mata babaha. Baramwemerera, aratangira arabyina ati mama yarambwiye ngo ningera kwiriba nzaramutse abashoye inka nzahasanga, ngo azaba ari mama rume. Ngiye kubaramutse bantera ibyondo. Arambwira ngo umusaza nzasanga kwirembo nzamuramutse azaba ari sogokuru. Ngiye kumuramutsa nkubita ikibanda. Mama yarambwiye ngo umukecuru nzasanga mu muryango azaba ari nyogokuru. Ngiye kumuramutsa antera uruhindu. Mama yarambwiye ngo abakobwa nzasanga bategura nzabaramutse azaba ari ba mama wacu. Ngo igihe ngiye kubaramutsa bantera ishinge. Abana batashye babwira babo bati uriya mwana afite akaririmbo yahoze turirimbira, ni mu mwinginge namwe akabaririmbira. Bati ngaho shinge turaguha amata, turaguha ibyo ushaka byose, ariko turirimbire. Umwana arasubira muri ya mbyino ye. Arangije umwana baramuyora, baramusimbiza, baramuhobera, bati twari tugiye gukora ishyano. Barishimye cyane, bajya kumuha amata. Ababwira uko yazanye na nyina, ababwira nuko nyina nawe yariwe n'uruziramire. Bati mbere ujye kutwereka aho urwo ruziramire rwaririye nyoko. Baragenda, bahageze baraharusanga, nuko uruziramire bararwica, bararubaga, barusaturamo ibintu byose na miseke avamo. Sinjye wahera hahera umugani. Nk'uko rero mubyumva, inama nziza twakura muri uyu mugani ni ukubaha no kumvira amabwiriza duhabwa. Kubaha no kumvira amabwiriza duhabwa. Iyo utumviye neza amabwiriza uhabwa, iyo utumviye neza amabwiriza cyangwa amategeko baguha, birangira wikoreye ibyawe. Kandi ntabwo uzi neza impamvu ayo mabwiriza icyo abashingiyeho. Ni byiza rero ko tujya twubaha kandi tukumvira amabwiriza duhabwa kugira ngo tubashe gutanga umusaruro hato tutikururira ishyano. Nk'uko mwabyumvishe, uyu mubyeyi Miseke yasuzuguye inama z'ababyeyi bwa mbere. Nyuma yongera asuzugura n'inama yari agiriye n'umugabo we, ariko mwumvisha ingaruka byamugizeho. Nawe rero unyumva mu kazi ukora, uri umunyeshuri se, ufite izindi nshingano runaka, ugukuriye cyangwa se ababakuriye nibabaha amabwiriza jya uyubahiriza. Watanga igitekerezo, ariko gusuzugura amabwiriza ntabwo ari byiza. Inama ya kabiri twakuramo ni uko agasuzuguro gasenya kandi kagakoza n'isoni. Iyo wibijyemo imbuto y'agasuzuguro birangira ubaye umushizi w'isoni. Iyo uri umushizi w'isoni abantu baraguhunga, abantu bagucira akatari urutega bakakwigizayo. Nuko rero nabagira inama, nanjye nyigira kandi yo kudasuzugura. Inama ya gatatu twakora muri uyu mugani ni ugufata umwana wese nk'uwawe. Umushe buryo umwana yaje bakamureba nk'icyo ntazi, yabasaba amazi kugira ngo bayamuhe, bakamuha amacunda, bakamufata nabi pe. Bamuteye ibyondo, bamukubise ikibando, bamukubise uruhindu, bamukubise ishinge. Ibyo byose ntabwo bikwiriye rero. Ufite umwana wa murumuna wawe, ni wa nyokorome, ni mu rugo washatsemo waje hamusanga, ni uw'umugabo yenda se yabyaye ku ruhande bazanye, ni uw'umugore yazanye mu rugo. Igihe umwana ageze mu rugo umufate nk'uwawe. No mu Rwanda dufite porogaramu yo kuvuga ngo fata umwana wese nk'uwawe. Umwana wese ubonye rero, umwana n'umuziranenge, ntahuriye n'ibyabaye. Mufate neza, mwakire neza, mwiteho, umukurikirane, bityo nawe uzamugiriraho umugisha. Ariko nibitwara nabi ugashaka ibintu byose byatuma umwana yangirika, ugakora ibintu byose byatuma umwana nta kintu na kimwe yigezaho, ukamubuza amahwemo, ukamubuza uburyo, ugatuma ataryama, ugatuma atarya neza nk'uko bikwiriye, amaherezo iyo nawe ugira ushobora kuzakugaruka. Niyo mpamvu rero nk'abantu bagize umuryango nyarwanda, nk'abantu bagize umuryango mugari,
twavukiyemo, twakuriyemo, tuzabyariramo, tukawuragiramo n'abana bacu. Ni byiza ko tugira umuco mwiza wo gufata abana bose kimwe, cyane ko tuba tutanazi umwana ni nk'imbuto, ntabwo ubuzi ngo bizagenda gute, abazera, abazavamo ibintu byinshi bitandukanye, bazatanga umusaruro ku gihugu. Nawe rero bigiremo uruhare, nanjye mbigiremo uruhare, abana bacu tubarere neza. Ibikubiye muri uyu mugani byose rero nk'uko mumaze kubyumva byanditswe, bikusanywa na Musenyeri Aloys Bigirumwami ku Nyundo, abyandika mu mwaka w'1971. Mukaba mwabigezwagaho nanjye Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabaro. Murakoze, naho ubutaha.